tekereza ijambo rimwe Ego Liquor Store Nikuruyenzi Chita Magic. Reka ngusuze kandi nkwifurize ibihe byiza uri kureba kandi ukurikira Chita Magic. Nizere ko ukomeje kumererwa neza, nizere ko icyumweru gitangiye neza, nizere ko aho uri kuri iyi si ubuzima bugikomeje cyangwa se ugikomeje gushakisha kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi cyangwa hazaza hawe hategure bikomeze kugenda fresh. Ngiye kwakira umukobwa muri kureba ahangaha, umukobwa mutoya cyane nk'uko bigaragara. Ngize ngo umuntu mutangana nkanjye. Robert yarambwiye ngo uri mutoya cyane. Oya. Bugwasa. Umufana witwa Robert utuye Kacyiru. Nyirubwo ndi muto kuri we bitewe nuko wenda abona ko nduta. Ariko nyenda bizwe ndi mukuru. Ni yanga bitewe n'inzi akunda. Nabera kumwe ko ukunda n'umugabo utuye Kacyiru. Ariko nzi ko ibyo akunda ari binini. Sinzi mpamvu avuga ko ndi muto. Yitwa San, reka mvuge kwa kundi Anisette yabivuze tumukose. Sandara Gihana. No. Ntabwo ari Sandara Gihana, asi mwagiye mumenya ubwenge bwawe. Ibyo mengiye turimo. Sandara Gihana. No. Sandra Jihan. Ngiki? Ngo Sandra Jihan? Yes. Kandi yitwa Gihana. Ase. Gihana cyangwa Gihana. Ubu nimba nitwa Jean, nzanye na makuru nitwa Jean. None se siko ubabiye. Ah, Jane. Eh. Umeze fresh. Umeze neza cyane, ndashima Imana. Nawe urabibona. Wahaye pole, ntabwo byagenze neza muri iyi minsi. Ya, ntabwo byagenze neza kuba umuvandimwe wacu twabuze Big Boss, nk'umuntu twakinanye muri filme. Umuntu twajyaga tuvugana mu munda mu buzima busanzwe hanze ya filme. Ya ntabwo nyine navuga ko okay, ku ruhande rwanjye meze neza, ariko no ku ruhande rwo mu buzima busanzwe ntabwo ari neza cyane kuba kubura umuvandimwe. Nabonye abarimo umugore wa Yaka, abarimo na boss wabo, donc ibiganiro bakoze amarira ni yose, by'umwihariko nawe ejo twavuganye utameze neza ukimara kumenya ibye. Umuntu mwakinanye muri filime Sandra Gihana azi gukora presentation. Uyu Sandra muri kubona n'umukobwa ukora umuziki, araririmba indirimbo zirimo gakondo ndetse n'ijwi rye ryihariye, kugira ngo turaza kugaruka kuri zimwe mu ndirimbo ze nyuma. Akaba ndetse ari mu bahuriye na Big Boss muri filime yitwa Ubutumwa Bugufi, ari mu marangiye kinini by'umwihariko, hari n'ibyumbwiye yari akwemereye ugiye Rubavu. Donc mbere na mbere ubundi banza tubwire Big Boss mwamenyanye gute, ni gute wamubwira abantu, mbese abantu bamuzi bamubona mu biganiro gusa, ariko we n'icyo wabwira abantu muri rusange nk'ukuntu muzi? Okay, Big Boss ntabwo navuga ngo ni umuntu w'inshuti yanjye cyane cyane bikabije, gusa ni inshuti yanjye. Big Boss twahuriye muri filime Ubutumwa Bugufi, twibera inshuti bisanzwe, ibistori byiwe nyine nkanjye numva nyine biranshimishije. Kenshi rega akajya anambwira ngo nzaze rubavangurira amafi ngo anjyane kuri Miami, nyine n'ibyo bistori horaga nyibwira, nyine nkumva biranshimishe. No kuba nabona ibiganiro bye nyine, ubundi iyo nabonaga ikiganiro cyiwe nabaga nduwa mbere ubundi mu kubireba ko byanshimishaga, nyine bitewe n'ibintu yabaga ari kuvuga. Rero kumva ngo yapfuye ni ibintu njye ubwanjye bangiye sinzi ukuntu meze. Iyo numvishe ngo umuntu nzi yapfuye ntabwo mbasha guhita mbyumva ku kanya, mpita numva ko ndi bwongere nkamubona. Nabanje kumenya nyine nk'umuntu usa nkaho uri kubeshwa, nyine ntabwo rigeze numva ko apfuye. Mbere na mbere inkuru y'urupfu rwa Big Boss wayimenye gute? Donc ni gute byaje muri wowe? Se wabyakiriye gute ukimara kumva inkuru? Bwa mbere nyibona nayibonye muri groupe. Muri groupe tubamo Vidi Franca yapostinze, nyine yapostinze amafoto yiwe avuga nyine ukuntu ngo yapfuye, ukuntu n'umuntu we nyine yabitangaje. Nyine mbanza kugira rimwe byo gutwika, kuko nari namaje no kubona ifoto yanditseho Rest in Peace kuri Israel Mbonyi. Kuko nari nzi ko na Israel Mbonyi byamubayeho kandi ari ugutwika, nabanje kugira ngo na Big Boss. Kubera ko ntagisenga cyane uriya ntabwo nari muzi neza, ariko mva reka ko nabonye biriya bya Israel Mbonyi nkabona ko ari ugutwika, numva ko n'ibya Big Boss ari ugutwika. Ariko namaje kubigira seriye cyane aho mbona bayakoye postinze, abantu babipostinze, nibwo nabashije kumva ko ari byo koko. Ariko nyine nabanje kugira ngo ni ugutwika, kandi koko n'abantu benshi babanje kugira ngo ni ugutwika, kuko uriya abantu basigaye bashakira amaviews mu bintu bidashinga. Urumva rero naje kumenya ko yapfuye nyuma mbona ko abantu batangiye nyine kubipostinga ari benshi. Abantu byarambabaje pe, nayo narize. Sibyo ko n'ubungubu nyine amarira yamaje gusa nk'aho akama, ariko ndababaye muri njyewe. Ni iki kintu utazigera wibagirwa mu buzima bwe cyangwa urwibutso rukomeye yagusigiye? Ntabwo nabwagira ukuntu Big Boss yakundaga kwirira. Iyo nabonaga ari kubyo nyine numvaga binshimishije.
numvaga nyine binshimishe ku muntu ari kurya gusa kwa gatya nko muri twagiye nko gushotinga filme tugatumiza nka komande nunda nkabona tumiza nk'igiti kimwe gatumiza nka bitatu nyine nkabona birashimishije eh bitewe no kunangana nyine ni ibintu mbarumva nyine nashobora kumwibagirwaho ikindi cyo ntamwibagirwaho ni ibistori byo nyine eh kuna vuga ukuntu ngo ajya kumazi ngo kuri Miami man ibintu byinshi cyane hanyuma rero nkuko ejo byatangajwe mu bitangaza makuru Big Boss yitabye imana kubera indwara y'umutima niyo yamuhitanye ese mu burwayi bwe wamubaye hafi nk'umuntu w'inshuti urumva hano mu mwari muhuriye muri filme uri numwe mu bantu baherukana nawe by'umwihariko muri bake baherukana nawe ese arwaye wamugezeho cyangwa iby'uburwayi bwe warabimenye donc situation yari imeze gute sinavuga ngo naramusuye hari igisenyi ariko nari mbifite muri Uganda twana bivuganye anambwira ngo azanembeza kuri mama pe ngo ngurire n'amafi ibintu nk'ibyo ariko apfuye ntarajyayo gusa niba bifite muri gahunda ntabwo navuga ngo nagiyeyo pe ntaragiyeyo ariko nabashije kujya muhamagara tukandikirana nyine bisanzwe nta bindi bintu birenze navuga twavuganaga bigize bikomeye ntabwo nirinze kumusura kwa muganga naba mbeshye mvuze ko nagiye mu minsi yashize yaje i Kigali nubundi nabwo akize nabwo nabwo yari video nabonye ari kuvuga ngo ko yarapfuye ko ntago akize nabwo nabwo twabonanye njye bundi Big Boss akenshi twahuraga muri filme nyuma yo gusezera filme rero ntago nongeye guhura nawe twavuganaga kuri phone bisanzwe muri groupe ibintu nk'ibyo by'ubushuti busanzwe nyine apana ibintu bikomeye cyane ukimara yo kumva iby'urupfu rwe byari byose by'uburwayi ibyo ntabwo yabimenye cyane nubwo yajyaga agira crise yari abizi nabizi ko narwaye umutima yego hanyuma ikintu cyashoka inzu umutima wawe amarira akaza donc igihe kikagira amarira akamanuka kubera agahinda ni iki donc wese utekereza iki ngiye byo nyine kumva ngo umuntu nzi yapfuye nyine mbarumva ari ibintu bidashoboka umuntu nzi byo nyine kubona gutya banze ngo rest in peace umuntu nzi mbarumva nyine ari ibintu byose bintungura cyane man abuze ko umuntu uzi no ntumwajyaga munavugana buri muntu utazi urabibona babiposte ukavuga ngo yo yari mwiza disi iki niki ariko nawe bigeze ku muntu uzi nta ntago wabura kurira yasubuceta umpfuye ntago warira kuko uranze ariko ntago ari kimwe nuko bampostinga utari usanzwe nzi ukabona ari umuntu usanzwe yondo ugatanga komenti ati disi yapfuye yari mwiza ibintu nk'ibyo ariko yari umuntu uzi imosiyo zawe zitaziyongera kurusha uko waba utamuzi yego umuntu mwahuriye muri sinema by'umwihariko filime yitwa ubutumwa bugufi nk'amasenero mwigeze muhuriramo cyangwa iyo wabonye donc muri gukinana ni uruhe rwibutso noneho wasigaranye mu byo mwakinanye muri filime ndibuka hari ukuntu ndibuka bwa mbere ikintu ntakwibagirwa nyine nda twaba twarahuriye muri filime twaba tugiye gushutinga nimba ari agace ka kangahe turi ahantu nyine muri shambure tugiye gushotengeramo ariko nk'akabyera nawe akajya avuga ngo ari covid ngo kino cyane ngo ubundi ubu iki cyane ara ngo ndumva nanagikunze ndi kumara kirambika kuri runo burira nyine kibera nyine ibintu byose by'inkibyo ngibyo nyine ngo nyine byose mba mbikure nkabyibuka nyine mu buzima twagiye tunyuranamo tukiri muri filime tuka nyine agira uruko ridashira mwana sinatwe ko ariho tugana mani mwakire kandi ikomeze ifashe n'umuryango we n'abavandimwe hari benshi badukurikiye bari cyane by'umwihariko bari nko mu karere ka Rubavu mube hafi umuryango we mukomeze kubafasha by'umwihariko muri ibi bihe bitoroshye kubura Big Boss yarakiri muto ntabwo yishwe n'izabukurishwe n'uburwayi mukomeze kuba hafi umuryango we kandi mubakomeze hanyuma Sandra dukwiye kubinyangamugabo turi hose kuko ntabwo tuba tuzaho ejo tuzabature njye nshaka kuba ndahangaha ndi kumwe na Cheta mukumva nimugura ngo napfuye ntabwo mbyiyaturiyeho ariko bishobora no kumva kuko nanjye ndi umuntu kandi niho ngana niyo mpamvu rero njye mbaye nisaba imbabazi abantu bose nahemukiye ndabasabye imbabazi umuntu wese uzi ko hari icyo namukoreye ambabarira Cheta hari icyo naguhemukiyeho abantu bose rero bazi ko hari icyo nakoze hari n'ubwo uhemukira umuntu ukabikora uzi ko ari ibisanzwe ariko muri we bikamubabaza ukamubwira nk'ijambo ugasanga riramubabaje abantu nabwiye nabi abantu nahemukiye ngiye ni mumbabarire rwose nshaka kwipfira ntakijijwe hanyuma rero tutarava kuri iyo ngingo iyo utekereje urupfu wumva muri wowe bimeze bite
urupfu man akuze uzi gupfa man utarebye ibyiza biba biri imbere buri urupfu undi kuki turi kuva ku rupfu cyane ukigiye kuva ku rupfu cyane urutekereza gute wowe urupfu ngiye mbona ari iherezo ry'umuntu rya nyuma yes ngiye mbona mba mbona ngiye kubaye mbona ijuru ritabaho ibitekerezo ko ijuru ritabaho hajye mbonumva ko buriya iyo umuntu apfuye ariryo herezo rye nyine ubuzima bwe buba burangiye hanyuma ibindi bikomeza n'abajya mu ijuru byo ibyo ngibyo nyine tuzaba tubita njye ntabwo nahamya ngo birahari kuko n'abantu babitubwira barabisomye sibyo pasiteri ntajya kwigisha ariko kugira ngo uzajya mu ijuru uzajya mu iki ari kukubwira ibyo yasomye nta nubwo aza babyanditse abavuga ngo barabyanditse nabo yarabasomye ntago azi neza nimba aribo barabyanditse ngewe ntabwo mba numva ngo ijuru ngo iki ngewe mbona umuntu yapfuye nyine nyuma numva ko iryo herezo ryiwe nyine birangiye imitekerereze yawe ndi kumva idasanzwe ubwo nyine ibyo bindi n'ibibaho bizabe ariko ngewe ku bwanjye numva yuko ibyo byose abantu babyishyiramo numva ari nka politiki 29 nabonye ikiganiro kuvuga ngo ufite imyaka 21 ok ngewe mfite 21 gusa 29 ni ngaragaraho oya ariko hari umuntu wabona ukabona ko nakuze da nkawe urabona ko ukuze no mu maso biragaragara urashaje ntabwo se ubu nkange mwabibona nshatse nko muri 40 buno nshatse ukuze pe tutari yaragumiwe imana igutere iteka pe dushima imana ko tuta imana imugire neza abonye umugore imyaka itarayingana 30 ningahe ngo ndimukore nshita niyo sura yawe urabona n'umwana nzi ko ari umuntu wagabanya imyaka bakamufunga ndi umupapa ndi umugabo ariko uri nko muri 47 gutyo yani ngiye nakubwiraga rero njye kuvuga ngo ijuru barumva ntazi wenda hari abari ntuke muri comment ngo ntago nemeranye nawe cyangwa iki ariko njye mu byiyumviro byanjye njye mba numva kuko maje kubona ko n'ubira byose batubwira barabisoma none nta juru utegereje sha ntaryo njye nzi ko nzapfa gusa ariko sinzi ngo nzajya ubwo nimfa nyine ubwo aho nzajya ubwo munsi bizagende bite abazaba bahari bagize twinywere fanta n'abanywa byeri bazima haze mwinywere none ndetse ko ntagaruka muzinywere pe cyakora muzamenya agafanta kuri nuza yanjye kumva yanjye mbese niwe uri kubivuga cyangwa nsezera ku myaka 21 mfite 21 ngewe uri kumva umeze nk'uwihebye mukuntu ntago nihebye njye ntabwo ujye umenya ko nasenze igihe kinini na n'ubu ndacyasenga rero mu misengere yanjye hari ibyo ngenda mbona niyo mpamvu byinshi nagendaga nizera bigenda bimvamo nkagenda nizera ibindi bitandukanye n'ibyo nizeraga shati tawajya ureka mani iyo unyuze muri byinshi bigenda bigiramo byinshi ni ukuri uriya muntu nkawe nk'urugero ni ibihe bintu bibiri mu buzima bwawe wanyuzemo bikomeye cyane bituma donko hari ibintu bimwe nimwe utagihangayikira cyangwa ibyo utakemera nta buzima bukomeye nigeze mbamo ngewe ntanumaze kuvuga ko ngo hari ibihe bikomeye umuntu anyuramo bigatuma njye nibyo mbyo kuvuga ngo ngo amajuru cyangwa ikingi bitewe n'ibyo nagiye nyuramo nyine nko mu idini nsenga mu idini runaka niyo mpamvu ndi kuvuga gutyo ariko mu buzima busanzwe bwo nta bintu bikomeye nigeze mvuga ngo nanyuzemo ngo mu buzima bugoye hariho umuntu uri kukureba none ahangaha uri kumva donk imitekerereze yawe ni uko ko buri wese agira uko abona ibintu uko byagenda kose niki wamubwira kuri Sandra ubundi bari kureba ahangaha imbere wenda abantu baranekereza bitandukanye mu mico yanjye uko nsanzwe nta n'impamvu yo kubwira ngo ngende uko none agenda ubeshya ngo uranzi uzaba ubeshya kuko ntago nzi niyo mpamvu ugiye kubabwiza uko mba mbibwiye ntariko uko mbaye uko ari ibyanjye sindi bukwibwire ngo uzaze umfashe sindi bukubwire ngo ndi umukene ngo uze umfashe ndi Sandrine nyine ubona gutya buriya cita nugenda ukabwira nk'umuntu runaka ati burangiye Sandrine ndamuzi iki n'iki uzaba umubeshye kuko uko nzi ni uko nakwigaragarije ntabwo nzi uzi ko burana mama wambye yatanze ntabwo mubeshye ntabwo mubana
murabana ntago mbana na mama nje ndibana uvuye muri geto donc wagiye muri geto ryari nje navuye yo hashize maze umwaka muri geto nibana impamvu mvuze ngo ntago na mama wambyaye nzi azi nyine azibike kuri nje hari uduco nyine tumwe na tumwe umubyeyi abakuziho hari nibyo azi umubeshya uba wamubeshya kubera icyo ari byohesha mama wawe kuri wowe asobose tujita ibintu byose niko wabibwira umuntu wawe ubu najya gusura umusore mbizi ko ngiye gusura umusore nkabwira mama ati mama mpagaho cyangwa ngiye gusura umusore yahagukubita kandi ujye ubasura kareka abasore ngiye rwose bakanda n'abitinyira kandi uduhaye urugero ni urugero nyine ahubwo reka tuganire kuri icyo kintu ibintu uri kumva byose ni kubisangamo ingingo uti navuye mu rugo nigira muri geto kandi hari indirimbo yawasohoye ejo nuvuga ngo waragumiwe kandi abantu benshi batekereza ko umukobwa nyine uba muri geto byanga bikunda bafite freedom buriya geto hari abantu bajyamo kuyijyamo biri mu buryo butandukanye ngiye nagiyemo kubera akazi sibyo nagiye kwegera akazi ariko ari n'uyijyamo kuko yananiranye akanayijyamo noneho yabanje gushwana n'ababyeyi akanayijyamo ababyeyi bamuciye mu muryango ariko nge nayijyamo mu buryo bwemewe n'ababyeyi babizi barananansura nge ndibana nta n'uwo nshaka ko tubana buriya kugira ngo nzabane n'umuntu aza ambangamire nakwibana nyine kugira ngo nzabane n'umuntu ambangamire cyangwa mubangamire nakwibana nkimenyera ibyanjye uzavuga ngo ntabwo nabana n'umuntu nk'urugero urabana n'umukobwa muri ino minsi uri kumva ugasanga imico ye ntabwo ihuye n'iyawe isuku ye ntihuye n'iyawe imitekerereze ye ntihuye n'iyawe ugasanga aho mugiye mubangamiranye wenda hakavamo gushwana iyo mushwanye rero muri mwese nta n'umwe ugenda avuga undi neza n'ufite amakosa agenda avuga yuko runaka aramuhemukiye ibintu nk'ibyo rero kugira ngo umuntu agenda avuga ngo naramuhemukiye gusanga ndi kugira ngo wishyure inzu ni ukubera abagabo agenda nsebya nakwibana nkimenyera ibyanjye nkamenya ngo nimba naburaye ndabyimenyeye biba ari byo byabitwaye iki ariko nubwo byaba ari byo ntacyo bitwaye ariko ikibi ni umuntu ugenda gusebya kuko akunze ikiganiro isimbi Noelini yakoze ejo kandi ibintu rwose yavuze wumvise niba ari umukobwa ngewe uzi impamvu namukunze se pe nyine abantu hari ukuntu bacira umuntu imanza batazi impamvu y'ibyo yakoze bakabona umuntu agiye hariya nyine kuri social media yikoze biriya bakamucira imanza ariko nyamara arimo arabiterwa n'ibyo yagiye anyuramo uri isimbi yavuze ubuzima yanyuzemo ngira umva ndanababaye ikiganiro cyose narakebye ndakirangiza ndongera nagisubiramo man yanyuze mu buzima bunakomeye 21 kanyura mu buzima bumeze kuriya kandi nawe niyo ufite noneho gufungwa gisinjye mbabona ni pingu nkabona rwose rekareka yererere wese usanga amadega bumaze gukora ari nka kangahe ku ijana ngende umwana mwiza man ndi n'umurokore ese mvuga ati cyakoze cyo ko nyine nta n'ibintu byinshi navuga nakoze bikomeye nse nta tabe nanyweye nta nzoga nanyweye ntazo nko dore n'agafanta kanjye ngako ntazo ntabwo ndanywa ku nzoga ngewe ninywera fanta ni ukuri kw'imana ntatabinywa nta fanta na nzoga nywa mani ngewe ntavuga ko icyaha nkora ni ikise icyaha nkora gikabije ni kiriya nyine icyaha nkora nyine ni kimwe cyonyine nta bindi bintu birenze nshaka kugendana n'abahungu kandi kugendana n'abahungu ngo ni icyaha n'ubundi nshaka nyine nshita ngo ubunkozi icyaha niko hano hari umugabo cyangwa umugabo wajya agambwira ngo kugendana n'umuhungu ngo ni icyaha nakuze rero numva ko ari icyaha rero ndanabikora ubwo imana imbabare kugendana n'abahungu ndetse kugendana n'umuhungu bitwaye ndetse ko nakuze nzi ko ari icyaha nkarengaho nkagikora ubwo nyine imana imbabare ko nakoze icyaha cyo kugendana n'abahungu nabonye uri kuvuga ko ngo kabaye agakize wisara ngo byararangiye kwa mani buraho biba ngo byararangiye erega biriya mani ni ibintu tunyuramo buri munsi ni ibintu duhura nabyo buri munsi rero umuntu uzagucura urubanza ngo wasambanye ngo wagize utya ujye umureka kuko ushobora gusanga bikora kukurusha nk'umuntu urebye nk'ikiganiro cyawe akavuga ati uyu mukobwa akareba amafoto yawe ku meza akavuga ati uyu mukobwa byararangiye umusandrine wenda umuntu atakuzi wamubwira iki uwo muntu we nashaka yiturize kuko ntanze nta n'ubwo azi impamvu mba na postinze ayo mafoto cyane ko nta n'amafoto nambaye ubusa yanjye ahari ariyo postinze ayo ubugamije iki
rega buri umuntu ashyira ikintu kuri status cyangwa kuri Instagram cyangwa kuki ko cyamushimishije. Buri umuntu uzajya kumbwira ngo status zanjye ngo ntizubaka amenye yuko status yanjye itize ubufundi. Muri kumva? Status yanjye nimba itubaka ntago yize ubufundi. Yireke nyine ikora ibyo ngibyo. Nakazi kabo ntago ari umwarimu ngeza impostinga ibintu binyiza umutima wanjye kandi mbona ko binshimishije. Nimba udashaka kubireba ubyihurire. Ni gute umbwira ngo status yanjye ngo ntago yubaka. Yigeze yiga ubufundi se rekareka ugaba kwita indaya rero ubona icyo wababwira ko abantu munyita indaya mureke mbabwira kuri Instagram yawe cyangwa nka kirya kigano koze kwa Manibu nabonye abantu benshi cyane bati atuye umukobwa nge naravuze nti barambajije ngo kubera iki ukunda kwambara imyenda migufi nabasobanuye mu buryo buyunguruye impamvu nambara imyenda migufi komantere wabonye baranyuzwe n'impamvu watanze nge nabwo nzenze isomo uhereze usome Jewe narababwiye nti ibyo nibya burerega abantu bamwe namwe bagiye banshyigikira abandi ntibanshyigikire sibyo kandi nimwe turabimenyereye utarasomye commentaire amenye gute ko bagushyigikira harabagiye bankorera screenshot nyina akabinyoherereza ariko se nigeze mbisoma kankubwire ngiye kuba nambara imyenda migufi ngo ubu nyina nambaye imyenda miremire nambaye ikintu kirekire nabuye ni mu kiganiro rwose uze wikwije ariko reka nkubwire ngiye nambara ikintu numva ko kinshimishije abavuga ngo nambara imyenda migufi namaze Namaze imyaka 19 nambara imyenda miremire. Mba ngomba no kumva imyenda migufi mera. He? Imyaka 19 bigenda bigenda. Nahindura. Nyine narahinduye nambara imigufi numva uko bimeze. Mana ngiye imyenda miremire nambaga kubera gahato kidini. Ariko ngo unyambara kuko mbikwiye ku mutima. Nese uko nambaye imyenda muremure hari byo hari ubigize bintegeka se? Idini wasanze ari ubuyobe wasanze ari ibiki? Mana idini ni rigufasha nyine ni address. Nta bindi bintu idini navuga ngo rirenzeho. Idini address kandi n'iri ikindi dini sibyo yenda amadini y'ungu yabaye nyine nyatsa asigaye nyine avanga ibintu ubundi mbere bakuraga mu idini nyine riguha umuco nkanjye kuba meze gutya kuba nta bintu by'uburara bwinshi nzi nkubwije uko imana zindinjira muri boate narimo ni ukuri nta n'ibintu by'uburara bwinshi ndamenye uri kumva ariko impamvu mbikesha nyine idini nabayemo mbere ryagera intunze umuco amadini ya mbere sengeraga muri ADPR mana nyine amadini arafasha nibyo kuko iyo yiri kuriyemo hari byinshi nyine rikurinda ariko kugeza ubwo byabaye nyine uruvange usanga ukwigisha umuco ari ukuyobya mbese ntabwo nyine bikiri mu buryo nk'ibya mbere nkuri sinkubeshye reba nk'uyu nguyu ukuntu yavuze za commentaire reba uyu nguyu wo hejuru kandi ni umukobwa mugenzi wawe kubuze ijambo urenza nta kazi ke nashaka kandike n'ibintu ngeze komisa nta kizo bazimbwiye nge nzakora uzimpamvu mba nakunda gusoma comment se ntabwo nize buriya abantu batwandikira comment abenshi namaje kwibona umuntu kwandikira comment akandikira kuko nyine ngo wisubireho ibintu wakoze si byo nyine aka mana agatandukira cyane nyine akakubwira ibintu binagukomeretsa ariko ugasanga gusanze inbox akubwira ngo ninge mufana wa mbere rero nge ntabwo nshaka kumva ibintu by'amakomenti kuko nge mfite icyo nshaka gukura mana mfite icyo nshaka kugeraho kandi buriya mu gihe cyose uzajya kugira icyo ushaka kugeraho ukajya kumva ibyo abantu nyine bagucamo intege ntabwo uzigera utera imbere mana nge abantu manca intege ni benshi nge ndi umuririmbyi si byo ntawe urabizi igisubizo rero ubaha ni iki igisubizo cyangwa strategy ukoresha ni gutya ntibaceceke kuko ntabwo bazi impamvu mbikora nabonye cya kiganiro cya Isimbi yakoze abamutukaga bamwitaga indaya nibo batangiye kwandika muri comment ngo yo ariko buriya munsi yabonye subscriptions nyinshi z'abanyarwanda kuri ngo yo bamukunze kandi mbere bamwitaga indaya rero nimutuze ntabwo mpamuzi impamvu umuntu akora ibintu nk'ibyo babaye benshi kandi n'abandi bamutukaga bavuga ngo naza ngo zitamufunga siko bavugaga baravuga ngo naza ngo zatamufunga bitewe n'iyo yabwije ukuri abamwita indaya kandi abo ejobundi barayikwise kubera ukuntu wambaye ariko se umuntu ni indaya ngene namuha ubundi njyewe umuntu ahaye nabyandika muri comment muri mu biki ubundi umuntu ajya kunyita indaya ntazi ubwambure bwanjye nta na bizu yanjye aziye unyita indaya ushingiye ku ki mwana mwagiye murekera ubundi mujye mumenya ibyanyu mwese ubushita sindana gusoma yewe sindana guhobera wajya kunyita indaya ushingiye ku ki
bwira abantu babyanditse muri commentaire abantu rero barabona umuntu yitambuka yambaye ijipo ngufi ngo ni indaye iramyenda ibereho kuyambara nyisebye iki ntago nyisebye kuko nabyo bakora barabizi bameze nk'abaviriyemo imbere mane nimwerura ibikomere byanyu bijye hanze uraviramo imbere gutorajya mu rusengero ugasambaniramo urajya muri kuruhimbuka ririmba bavuye kujya gusambana wakweruye mane nge mba mbivugana n'ababaye mwana bitewe nabonzi nge mvuga ibintu ntago mvuga ibintu ntago nge mfa kuvuga ibintu ntazi imana nge nzanye n'ababebi benshi n'abasore benshi bajya kurimba bagacuranga bafite amakondo mu mabage cyangwa mu makofi nge ntago mba mvuga ibintu mane mvuga ngo ni ugutwika cyangwa iki ntago ari ugutwika ndi nabaye muri ADEPR igihe kinini abo twabanye mu ndabazi sibyo pasiteri mane nge ntago mba ndi kubeshya ntago mba ndimo ndatwika nge nzi umupasiteri mane nge mba nanababaye walaye usimye kimbabaza nge nimba ruko nyine nabaye nyine muri radio nyine nge nabaye mu pensinga sibyo nta bintu nyine by'uburara nabaho nari mfitemo cyangwa iki ariko nyine ndi kubona nyine nyuma yo kuvamo penda cyane senga nta n'uburara bwinshi nava mu mfite no ntabwo ariko ndacyasenga nta budasanzwe ibyo nkuru buna mbere narabikoraga ese nkubeshye uri burambwira ngo uburara ngufite ubwo mfite ubuna mbere nari mbufite kandi uburara navuga ngo ntabwo ari uburara burenze ni uturara nyine tw'utwana turi aho tukirimo nyine tutarakura kandi nari ntusanganywe rero kumbwira ngo ni gute wambwira ngo ngiye Sandrine njyanye na pasiteri muri hoteli mbere y'uko dukora sex arabanje arasengara n'amanturira ni gute wambwira ngo ibyo ntibyambabaze kandi ejo azajya mu rusengero agahanura abantu bakanafashwa bakanamufata nk'amata y'abashyitsi rero hari ukuntu pasiteri aba yagusengeye mana ngenzi umubebi wambwiye ukuntu yajyanye na pasiteri muri loji uri kumva kandi ubwo bose nabo babasanze inbox bitewe n'ibiganiro byanjye baba babonye bakambwira ati mana ibintu wavuze natwe bitubaho bebi yanteye sitori z'ukuntu yajyanye n'umupasiteri hehe muri loji ngo bagezemo pasiteri aramubwira ati rero umukobwa mwiza ndagukunda ibintu nk'ibyo mbere y'uko bakora sex pasiteri aramubwira ati reka tubanze dusenge ni gute ingegera nk'iyo ngo ibanze kujya gukora ibintu nk'ibyaha nk'ibyo igasenga mana urumva atari ahubwo ni ukubahuka imana ni ukubahuka imana mana kwiragiza imana ibikize azi neza ko agiye gusambana n'umuntu utari umugore we azi ko mu rusengero rwe abwira abantu ngo ntimugasambane ni sugunubye ni icyaha kinakomeye hari abantu mbamara nkona rwose sinzi babigize bizinesi mana arabanza ngo arasengera anamuhanurira yuzura umwuka amaze kuzura umwuka ashyiramo intuze yiwe mana yahise awumena wanangiye ibintu mba mbabwira ntabwo mba ndi gutwika hari abo mvuga ibintu bakavuga ngo buriya ngo arimo arasebya idini ntabwo ari ugusebya idini nabayemo ahubwo ni ukugira ngo bamwe babirimo bamenye yuko ahubwo barimo baraviramo imbere buri muntu waviriyemo imbere nta n'ubwo amenya hari igihe binamwica atazi ikimwisha kuko urumva abaviriyemo imbere ntabwo bamenya ngo igikomere kiri ariko iyo wakomeretse inyuma ukabona igikomere babasha no kukivura kigakira wikwihisha mu bantu rero wiyita pasiteri ufite izina rya pasiteri niryo rikurengera ubu nta kindi iyo ngingo tuyigezeho nari ngiye kukubaza ku ndirimbo yawe wakoze uvuga ngo uragumiwe kandi ufite imyaka icyo kibanza venti wari utaranayuzuza nta ndirimbo yo yaje gutugumirwa umukobwa w'imyaka 21 aragumirwa kandi iyo myaka baheraho iriya ndirimbo nayanditse ni gasine ya sigisi ndibuka ni 2018 2018 kuko nibwo narangije mu 6 segonderi ndangije nigaga umusha za ndirimbo njya kuyandika nari nkiri muri ADEPR nkajya mbona abakobwa benshi bagumiwe baba abo twasenganaga nkabona nyine wenda bamwe na bamwe kuri ubu babonye abagabo ariko hari abari bari muri 40 batarashaka kandi icyo gihe iyo umukobwa yagizemo 40 tumufata nk'uwagumiwe nubwo wenda nyuma yabona umugabo ariko aba yarabanje kujya muri cya cyiciro cy'abagize gute cy'abagumiwe nkabona abo bakobwa ndi kubabona ari benshi mpitamo kwandika kuri iyo ndirimbo kwerekana uririmba gute ndagumiwe oya ririmba nyine akaha none dore meze mu rugo n'ababyeyi barandambiwe mungire inama ese nkora iki sinavaga mu rugo ngo ngere iyo ngiye
narabona ntwara kubera igikundiro none ubu ngubu ndi ndangera iyo ngiye bona ntwara kubera igikuriro urumva mbere nabonaga abantu bantwara kubera ko nari nkiri muto ariko kwa ko nshaje ntabwo ari njye wivugaga njye burya ngo abahanzi turi ijwi rya rubanda njye ndi muto we ntabwo navuga ngo ndagume 21 reka reka ndacyafite n'imyaka 5 imbere njyewe yo kuba nkiri kurya isi nta n'umushari mfite uri kumva nyine n'urugero nguhaye njye ndacyari muto nyine ntabwo ndavuga ngo ngeze urugo rwo kugumirwa nanze kuvuga ngo runaka ngaragumiye kugira ngo tuzagire untera ibuye mbyishyiraho kugira ngo ntange message mu buryo buyunguruye yes iyo mvuga ngo runaka aragumiwe nkashyiramo izina ry'umuntu yari afite uburenganzira bwo kujya kundi bakavuga ati runaka kuki avuga ngo ndagumiwe n'iki n'iki ariko njye nabyishyize kugira ngo tuzagire umuntu ntera ibuye YouTube channel yitwa Sandra Gihana urahita ubona indirimbo ye yitwa Imbere niyo nshyashya nayo tugiye kugarukaho mu kanya afite iyitwa ni koko ahangaha ndi kubona yo ni muri ADPR n'ubundi harimo iyi ngiyi ntabwo isanzwe niyitwa Ndagumiwe imaze 2 months ndetse na Imbere Imbere niyo nshyashya ugukunda cyane nawe arayikunda niwe wayimpaye yarayinyoherereje akora mwana aranyemera akora ndamwemera disi none wazamuremeye ntabyo kumumenya turi inshuti n'ubusanzwe kuko ni umufana wanjye arimo umufana banjye nzi bakomeye umuhungu uzamuremere pe nzamuremere cyane nzamuha pasi ni ukuri ko shaka wowe njyewe se shaka njye ndacyari muto ndacyari muto cita ariko ntabwo uririmba ntabwo ndirimba uko njye nemerewe no gusambana kuko ndakuze nese unsambanye bamfunga mwana uri munsi y'imyaka 18 ntabwo yemerewe gusambana uko bamufashe iyo bamufatanye n'uwo basambanye baramufunga ariko ubu njye nsambanye ntawamfunga si byo ko ntaranabikora ariko nimbikora ntawe uzafungwa tekereza ka kantu ngo tekereza kwereka ribaze niwe ka kantu ariko b'iki gihe ibintu musigaye mwemerewe Isa ko nari yanda yitini ngo barafungwa twabikoranye kandi reka mureke mbabwire kangira ci sinzi aha kanu simbi yavuze numva ndamukunze aho yavuze ngiki kubera iki abantu bageze ku gitsi na mugani bifata bakigira iki si kintu kiba kiri ku mubiri wacu ubona biterwa n'iki kwiyongira usanga ari nk'umuntu uyivuga abantu bagahita bamufata nk'umuntu udasanzwe cyangwa udasobanutse kuko umuntu avuga ku ngingo y'igitsi na mugani abantu bakabigira ibintu birenze kandi yavuga ku kuboko bagatuza kandi byose ni kandi ibintu bitigize umubiri byose bigira ingaruka zimwe neza ko twese tugikoresha kuri ino si kuki umuntu akivuzeho bose basara kandi ubundi man kugeza ubu ngubu abantu batagikoresha ni abantu nk'abana batoya nyine bagikura batoya ariko nabonye barasha hari indirimbo nshyashya numvishe ariko ubanza itarasohoka bivuga ngo umukobwa ni urugi uri kumva ngo ufunze si wukinga ufunguye si wukinga kandi ufunguye ufunze si wukingura ngo bahinduranye imfunguzo man mbega indirimbo bisobanura iki ko ngenda kumva ibyo nayumvisha ahantu nsobanuza nyirayo yavuguye ko bisobanura iki man ngo umukobwa ni urugi yashatse nyine kugereranya urugi rugereranyije na tuntu twana nyine turi kubyiruka turimo turasambana tukire duto turi gufungisha abana b'abandi ugasanga uri kurya nk'ubu umwana afite imyaka 15 yabwiye umujama ko afite 25 cyangwa 24 bitewe n'uko umwana yavumbutse mana ikintu njye nyine ko abana bamwe bararya neza bari kuvumbuka nawe wagira ngo ufite ariko njye imyaka yanjye irambere 21 ubona ko nkuze n'ubundi niba narya akantu ntaribe nta n'ikintu baza bambwira ubundi ufite umusore mukunda nshaba arahari none se yakira gute ibi biganiro ukora arabizi ko ari akazi ariko reka kano akazi ndi reba mwege mujya muri komenti uri kutubeshya none ntabwo mba ndi kubabeshya njye mbabwira n'ibintu bya nyabyo ariko imitekerereze cyangwa imyumvire ku ngingo zitandukanye zaza n'usanga abantu bose baba bifasha nawe arabishyigikira gutya yesu aba nta kintu ajya abimbwira aho kigize kuko baba bizi ko n'ubundi bintu mvuga ari ibyo si yaza mbwira iki yaza kubwira iki nta kintu yaza kubwira ko wakabije nka by'iki icyo atazi ni iki rega ibintu tuvuga bibaho umwana mbese nzajya kuvuga ibintu bitariho mujye muvuga ibintu kandi muvugisha ukuri mani nshuti turabizi ko ndi umuntu utajya upfa kubeshya njyewe umuntu ambajije ikintu nyine usubiza uko kiri nta mpamvu yo guca ku ruhande
nk'abana b'imyaka 15 mujya kugira nk'uko mufite 20 ingahe mwabaye mwacuye bugufi mukaryama n'utwana mu ngane mugaga kujya gufungisha abasore babandi ngo muri inzugi bega indirimbo shaci ese byo batabikoze ubuzima ntibwakomeza ubundi mwagiye mubireka mugategereza igihe cyane mandi kubera nyine dore impamvu ndi kubona ibintu biri kuba mandi kubana bato nyine bari bari hasi twe turaguze reka tubagire inama bari abana bari gukura babona ibintu kubagira inama nk'uwirinda cyangwa nk'u Nyindi kugira inama nk'umuntu mukuru baruta kambagira inama wirinda nawe birinde Dore mvorona nge duri kintu kiri kubitera aba bana barimo barakurira muri generation isa nkaho nyine bari gukurira mu bantu basa nkaho bakoba bagize basirimutse bamenye ibintu byinshi kandi babyiye babyigana mu bantu bo hanze buri ababyeyi bacu nyine bakuze neza bagiye cyangwa nkatwe nkatwe dukuze twaje tuvuka nyine mu bihe bino bintu bya bitaraza byo kuvuga ngo barambara tumutugufi cyane ngo kujya kusunda ngo kujya kumwiki uri kumva ariko noneho umwana asigaye akura agakurira mu rugo rw'abasinzi uri kumva nyina ari wa muntu agiye gutatinya kujya gusunda imbere nyina akajya kumansura umwana urumva nawe ntago yakura ari umwana mwiza nabonye umuntu uvuga ko ngo abakobwa b'ikigiye ngo musigaye mu nzoga kurusha abahungu ba papa bana cyaba bibarazimwe rwose ngiye bwa mbere mbona umukobwa uri kumwitaba byarantunguye n'ukuri kw'Imana namubonye Remera ariko n'ikintu cyatumye nikanga nyine mbwa mbere nimbonye umukobwa umwitaba rwondi mana byarantunguye nese mvuga ati Yesu nahise igeze umva nero nari nyine muri ADP nyine nyumva ngo ni ibyaha n'iki n'iki ntabwo nabigiyemo kuko nta nibyo mfata hari byo mbona idini ritwigisha nkamona nibyo ariko hari nibyo twigisha nkamona ni politique urugero kwambara imyenda miremire migufi ngo ni icyaha kareka nta cyaha kibirimo nabyambaye mbikuye ku mutima nyine mutwereke neza nagiye nabyambaye mbikuye ku mutima iyi myenda ubona ko inkwiriye pe gutyo ubaye iki ariko si nimuri munsi ngo njye mpana nambaye imyenda miremire ariko ntabwo ukunda imyenda miremire Ndiye ariko ndayikunda ko naho zinyambara n'ubundi. Rega narasobanuriye. Impamvu iramye ngufi nyambara mbangira ngo nyine numve nabyo uko bimeze. Eh ariko ubundi nyine numva uburyo hebo birimo. Ariko aba kubona ubu batekerezaho. Nta kazi kabo. Bese aba babona noneho bameze bate. Wowe ujya gutanga comment umvugaho wowe uzi ibyo bakuvugaho. Ese ari yo mufani. Ari umuntu avuze ngo. Ari yo mufani. Ari ya nyine ndamukunda tone inshuti yanjye. Senekereza ku kiganiro muri kumwe. Ngaye basiye kiganiro. Hari umugore wavuze ngo. Yaba uko mvuga abandi ariko nanjye bamvuga. Naba naragowe. Yaba uko munyita indaya ariko namwe bazibita. Nibwo mwamenya agaciro ko guha umuntu agaciro mukamwubaha koko. Nese umuntu arazangura mukaganenda amubonye mu nzira byonyine yambara imwenda migufi. Rega rina kishimo umuntu aba ariho akagomba kwambara utuntu. Tugize turekuye nge ndaza hano mu kiganiro niyambara isengeri umuntu avuga ngo kugira ngo ni indaya ngo yanitse amabere kandi ubwo ninzo nambaye jampa baravuga yuko ntwite ndi guhisha inda rero nta kintu kimwe uzakora ngo ushimishe abantu kora ibyawe n'umutima wawe n'umutimanama wawe nge n'abantu bavuga ngo ndi umunyabyandike bagiruka kunshira imanza ko ntabwo bazaho nihanira shita nge nimba nkoze icyaha uyu munsi umutima wanjye ukancira urubanza ukavuga ngo wakoze icyaha ngenda njya kwihana imana yanjye nambabarire sibyo ariko urajyaho wasame ngo iki ni iki ngo ni umunyabyaha no ceceka kuko ntabwo ubuza aho yihaniye basha usanga bari baducira imanza aribo bakuyeho usanga bari abantu babanditse comment ngo ndi indaya aribo bajya gutega ku muhanda kandi nta munsi n'umwe baranambona nta na video cyangwa ugasanga nk'umubebe wenda banamufashe video bagiye barahamamaza ngenze umubebe uri kumva yari umubebe w'inshuti yanjye bigeze gufata aka video nyine yambaye ubusa bagashyira hanze ariko ikintu cyagiga kintangaza ni ukuriye agenda nsebya mu bashuti biwe ngo bura Sandrine ngo ni indaya ngo akura ibyinyo ngo agira gute abo bashuti bakaza ko abimbwira sibyo avuga se ari njye nawe nivuma mana simbikura ni nko kunyine nk'aba diaspora ako nekeza ko ari nk'iseri yabaga mfitiye diaspora ndakugoriza nk'amadorari 1800 ngiye mu diaspora akaba yampamagara kandi umufana wake yanyuza nk'amafaranga umwana rero bikamutera icyara akagenda akansebya nk'umuntu nshuti ziwe ngo bura Sandrine ngo ni indaya ni ibiki ariko ntekeza ko biterwaga n'ishyari ry'uko abona ko bayampa nta na yavunikira n'icyo nakoze yes niyo nabo mufite ndumva nta kibazo
kuko nawe igihe cyo kiba kizagira akaba yanamubona ko amahirwe yanjye ntabwo ari kimwe naye. Bura nubona mugenzi wawe ari gutera imbere kukurusha, ntuzagenda umusebya ngo ibyo agezeho ngo ukuntu ngo kubera ibi n'ibi, ahubwo nawe haranira kubigeraho. Bajya bavuga ngo burya umuntu uzagenda akagufataho umwanya wo kugusebya akakuvuga nabi, nuko ababona ko hari icyo umurusha kandi nuko ababona ko hari intambwe wateye we atarageraho. Yes. Uwo mukobwa rero yagiye ansebya mu nshuti ze zikaza zikabimbwira nkabwira izo nshuti ze ko nyita indaya ari njye nawe, ninde bafashe video ikarinda isakara hanze. Nababaza nti muzi ubwambure bwanjye ati wapi, ariko we murabuzi kandi mumubona no kuri social media bwambaye, neza ubwanjye nawe ninde ndaya, ati nawe. Nkaba ndabatsinze nkikomereza niba nziri icyamamare. Indirimbo se yawe, indirimbo yitwa Imbere wari uri kuririmba iki? Ni imbere nyine bura njye nabwiraga umukunzi wanjye ngo reka dukundane urukundo rwacu rujye imbere pana gusubira inyuma, imbere cyane. Nibyo uravugisha ukuri? Ni imbere. Ririmba agace gatoya ku ndirimbo twumve. Uri uw'agaciro ku buzima bwanjye, uri umugisha nahawe n'Imana, nabaho nena gufite dale dale, ngwino ngumi iruhande badro badro, nze nawe bebe omukono gugene mu maso, nze nawe nze nawe, dukomeze dutere imbere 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 cyane. Dutere imbere nyine. Imbere kabisa. Kuki umuntu avuga imbere cyane mukavuga ibintu bidashimwa? Ni imbere. Ni imbere cyane. Aho ugomba cyane. Promising kuri we pinning hasi. Uhisemo iki? Pinning imbere cyane. Imbere. Pinning cyane yawe. Pinning. Cyano. Kuko wumva. Eh, kuri pinze cyano nubundi bahita bajya muri iyo ndirimbo. Bahita bayibona. Eh. Yitwa Sandrine. Sandrine Sandra. Bakipininga mugomba kujyaho. Ni Gihana. Ubundi mu Kinyarwanda ni Gihana nyine bisanzwe. Ariko mu buryo bwiza bwo kukivuga nyine ku Sandra Gihana. Aha. Urakora subscribe, share, comment n'ibindi nyine byose. Mumfashe. Mbona ndi umunderground man, ngiye mu kuririmba nyine penda ni impano yanjye. Ni nini nakoze niyumvamo. Rero buriya ngo bifite abantu ufite n'ibintu. Nimutanshyigikira ntabwo nzatera imbere nk'uko mushaka. Ariko nimunshyigikira nzagera kure hashoboka. Hamwe n'Imana kandi nziko bizakunda. Mukibona iyo link rero mukoreho nyine mu ndemere man. Mukoreho ryake. Hashye. Kandi kindi nkeneye inama zanyu. Komeza umugire inama, muhe ibitekerezo, mu mushyigikire no kuri Instagram. Nabo ndabona ngo nakosheje navuze nabi, nabo ndabumva ko bura nago igihe cyose umuntu akora ibintu byiza. Ndabumva. Nama ntago umva ibintu kimwe. Ngiye nshobora kuba nzi ko nakoze ibintu byiza. Bamwe namwe bakambwira ko ari na byiza, ariko ntabure n'umwe. Ntabura umuntu n'umwe umbwira ati ni bibi. Bakaza ari na benshi kandi nzi ko ari byiza. Urumva rero byose tugomba. Sandra Gihana, nibwo bwa mbere tugiranye ikiganiro, ariko ntabwo aribwo bwa nyuma. Tugiranye ikiganiro kitari kigufi, n'ubundi tuzaganira n'ibindi bitandukanye. Gira ikintu ubwira abantu bamaze kugukunda cyangwa abantu bakwiyumvamo, hanyuma ubundi part 2 tuyitegereze. Hano turashyiraho iyihe titre? Tete y'ikiganiro. Ndumiwe. Twarimo ndumiwe gusa. Ntekereje ibintu muri bwandike numva ndumiwe. Kuko mana regisi. Aha, ikintu nabwira abafana banjye muri rusange cyangwa abakunzi ba Cita. Abankunda, abakunda Cita, mbanje kubasuhuza. Ikindi kintu nababwira rero, nimumfashe mana ko nyiri hasi. Nimunshyigikire namwe Imana izabashyigikira. Ikindi bitekerezo byanyu birakenewe. Inkunga y'amafaranga nayo irakenewe. Mama yanjye ni yayindi baba desperate mujya mundemera. Nashiriwe. Nimero yanjye ramureke mbabwire. Nimero yanjye kuyibabwire. Ariko umuntu uzampamagara mbwira ubusa, ntabwo nzamwitaba. Ndayibahaye kugira ngo mundemere. Urabona kubona akabadi limiti bwo hatazagira guhamagara. Oya, njye Mana rata njye nkunda gafanta. Ngiye nuko ndayikunda. Ngiye nshaka umuntu ndemera fanta. Reba fanta nini. Nimero ngiye gutanga rero mureke mbabwira. Ha abasore baguhamagara ngo iki ni iki ngo nimero yawe. Umuntu uzamuhamagara mbwira ubusa rwose mbaye mwiyame. Uzamuhamagara umbwire ibyubaka. 0787.
magane nani karindwi gatandatu gatanu ni nayo iri kuri momo mobile money nijo kuri hezina Sandra uwase mugenzi Sandrine ayo niyo mazina ariho ujye umpamagara umbwira ngo wayabonye icyo nicyo nshaka kumva aha kumva ucuruza 0787 8665. Ikindi kintu ndibutsa abamotari. Abamotari umuntu aha komande. Ejo bundi nshite nibutsa ikintu. Abamotari rero mureke mbabwire. Ejo bundi nabwiye nahamagaye ahantu kuri restaurant. Ndabwiye ati nkorere tekawe muyihe umumotari. Ayizane. Motari nimba yaraje bimuhumurira simbiza. Angeza ati wambabare tukabisangira ndamubwira ati ngwino ngire mbimbwira ndi kwikina jama yaparitse motaraza we ndumirwa mota mwagiye mwihakabanga base ko muyakorera hauze umumotari ko wenda bikoresheje wenda n'agateka we kutuntu duke twa wenyine jama isaparika motaraje ngo musangire kandi n'umuntu uri bumwishyura ya moto mana ibayo ntaga ari byo cye rwose wapipe abamotari rwose mwihakabanga wanjye ninywesha agateka gatoya mana akingeza mu maboko musigo mwambare nkaza tugasangira jamayira akorera amafaranga ubona ko n'umuntu w'umusore ugaragara utavuga ngo ufite n'ibibazo mana aparitse mutaje ngo dusangire teka wewe nyumvira nziko ari umuntu aba munyujijemo ijisho kandi wasanga ari umukobwa yemeraho ngo shungu nk'umusohokane n'iki n'iki amotari mwe mwisubireho njyane inama nabagira kandi cita yakoze itarengeje icyumweru Sandrine reka twigende twicikire reka dushimire Aniset kuri kamera bya refresh ni Aniset images mu mukurikire nawe kuri Instagram iyi ni Cheetah Magic. Cheetah Magic.